turatubdatinga muri equipe ya Rayon Sport bari yo ndizera ko rwose mumeze neza cyane kuko equipe ya nyimaze iminsi ihuze iri busy mu byo kuri ku isoko ryigura nigurisha ry'abakinnyi ndetse kandi mu nzove imyitozo irakomeje tabanye rwose abahungu bameze neza pe umborenga afite namaze gufatira njye atse amaze kumenyera Rayon Sport umborenga meze neza cyane abaciringa na Serumogo arahari hari ameze neza cyane wamutsiwe umeze neza wamutsiwe jibebe wamutsiwe ajya jibebe yose cyane umutsi w'inyuma uyu nguyu wo muntege urabona hari umutsi ukomeye cyane uri muntege wikoze inyuma hano nawe wahunga kandi inyuma muntege rwose arumutsi hari umutsi ukomeye cyane ukoraho kanawe ko murera nyamari ikomeye 11 iyi murera imyitozo barahari bameze neza Lorenzo ransa mugaraga panga 11 ubundi materi cyo umunsi wejo equipe ya Rayon Sport yakoze icyo bita club statement yarashije kigera ku cyumweru bakiriye umusore witwa Prince Junior Elenga Kanga umunyakongo Brazzaville imyaka 24 baramwakiriye bavuga ko aje gusinya ariko ndiye rakamutangaje nk'umukinyi nyine wa Rayon Sport amaze gusinyira ikipe ngo yararaje ingorane kutabonera amafaranga rimwe n'ibindi ariko uyu mukinyi bakunda kwita Didinho niko bamwita kubera umupira tera Didinho niko bamwita maestro akiri gitabaro ejo Rayon Sport yatangaje ko yasinye imyaka ibiri ngabo Ben ahita naduhereza icyo bita palmarès aho uyu mukinnyi yanyuze ngabo Ben aratubwira ngo sezoni na 2021 impamvu umva ko imyaka ari niya nyayo uyu musore yatangiye kariyeri ngo abigize umugabo na 2021 n'ejo bundi avuye mu ikipe mu ikipe y'abato yaravuye mu ikipe y'abato 2021-2022 c'est zimwe yakinye muri équipe yitwa Club Athlétique Renaissance Eglon de Brazzaville yo muri Congo Brazza akina mu sezimwe ahitaje muri équipe ya mbere hariya navuga ko ariyo nka appel yo mu Rwanda ifata tara zose mukinyi wese ukomeye hariya ajya muri équipe yitwa AS Otorodoyo yo équipe ikomeye kina Champions League akinamo sezo imwe 2022-2023 ahita aterwa imboni n'ikipe yo muri RDC yitwa AS Vita Club de Kinshasa ayisinyira imyaka ibiri ayikinira umwaka umwe ariko imaharuri ziretira mure iramurekura barumvikana uko ariko abandi bakinyi bagira mu 8 mu byukuri ariko imurekura amaze kubahesha igikombe cy'igihugu n'igikombe cy'amahoro mu Rwanda bakina n'ikipe yitwa Celeste yabanjemo nuko yanavuye muri Otorodoyo nkunganiro rero navuga twa shampiyona Congo Brazzaville yego n'umukinnyi ufite ibikombe bibiri bikomeye mu myaka ibiri iheruka kimwe cya shampiyona muri Congo Brazzaville n'igikombe cy'igihugu muri Congo Kinshasa mugaragu wikindi ujya bibuze abantu nabonye bashidika AS Vita Club impamvu babona bamenshi nabonye bashidika kuri statistique akihagira AS igira ikibazo kimwe yo mwivi amara igihe ari hanze no novuga ngo irama ikintu ya nyuma yakinnye harimo n'igikombe cy'igihugu novuga ngo nibwo nibwo yaragarutse nibwo imvune yari ikize arimo aragaruka ari muri repetition itonde itonde impamvu yatsinze ibitego bibiri byonyine muri champion itonde mwitonde ibi bintu abakinnyi twajya tubona abakinnyi baza barwaye hano mu Rwanda bikarangira amakipe ahiye ariko mu Rwanda izi test medicale ziri izewe koko ariko uyu ntabwo arwaye se avuye iwabo akinye finale dore no kuba amatari ho byagenze umuntu akazana ngo izina ngo umuntu ngo ubwaherukaga hano ngo byagenze gutya akaza bakaba baramutanga ikabihaye umva bitandukanye ashobora kugira gutya hari gukinyuza amaze amezi menshi adakina amaze nk'amezi atandatu uyu nguyu wewe uyu yaravunitse we yaravunitse kuko arakino ikintu cyo gukora amateste medikare hano mu Rwanda kiracyari ikibazo ushobora gusanga ikipe zikoresha medical test hano mu Rwanda zitarinze 5 mu ma ekipe 16 zirimo urumva ko ni aperi indi namenye ni gasogi gasogi arayikoresha na es kigali sinzi n'izindi kipe ariko ntabwo zigi ntabwo zirenze nye ubwo rero iryo vimu uvuga ivi ni ahantu haba hakomeye cyane ku mukinnyi ku mwatretore wese ariko ku mupira w'amaguru zero ku futbolere uvuga ko uyu mukinnyi ari muzima akize ekipe ya Vita Club ni ekipe iteye imbere hano ni kanzemo ekipe iteye imbere ku buryo niba umukinnyi yaravunitse sezo itangira akagira igihe cya rehabilitation akagaruka mu kibuga umukino wa nyuma Vita Club yakinnye muri sezo umukino w'igikombe cy'igihugu Coupe du Congo finale Vita Club yamubanjemo avuyeyo direct bakimara gukina icyo gikombe nibwo yatangiye kurekura abakinnyi binjiza abandi nta wundi mukino yakinnye niba yaravuye yamaze gukina umukino wa finale yabanje mu kibuga navuga ko ari assurance kuri Rayon Sport ko yaje ari muzima yarakize imvune ariko bidahagije se atarukaye n'umukinnyi uba amaze amezi atandatu akubwira ngo arivuza
akaza kimuri ku gara dera kwivuza yatanga kizere nka 70%. Lorenzo Turance 11 twagi 11 ekipe ya Rayon Sports bahari kugeza ubu ngubu aho twakwitega kubona aho twakwitega kubona ku mukino wa gorilla ku munsi wa gatandatu sofa abahari nibo tubara yego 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 11 baruzuye barimo yego twagiye izamu umuzamu wa mbere agomba kubande ndi kuri yo pasia cyangwa Kadime Ndiaye Kazungu kureva kugira ko ari pasia Kazungu avuga ko ari pasia ndinda Kadime Ndi oya nuvuga ngo ndinda cyane naramubonye ntiyambo pasia ngo ameze neza cyane pasia azi gukinisha azi gufata cyane azi gusavinga cyakora Kadime nanone ngo azi gukinisha ekipe nemwe ahisemo pasia ngere ndi kuri Kadime Ndi ngaje ndacyari kuri Kadime Ndi ariko nabonye ko ndi Kazungu ari kavuga ati byemejwe ni pasia uburyo mbona meze mu ashaka kubaje gutera umupira uzukagwa mu rugo rw'amahina nge ndamuka nteye intambwe imwe ngaba ndi afite no si repeti si fasi irangirira umwatakana mutanga umupira ibyo nibyo bita anticipation cyangwa se uri ugiye kujya muri corner akavuga ngo uburyo mbona ajya kuteramo ashaka gutera umupira uri muri petit surface ni ndamuka nihaye intambwe imwe uno mupira ashaka gutanga batutse ko pasi yavuye burundi ari umuzamu umwaka cyangwa muri bumwe icyo rero nuvuga ngo icyo akirusha Kadime Ndi Yaye okay twaje no no ukishye babo pasia pasia mwizamu ushobora kumubona abanzamo kwa gatandatu umutima w'ubwugarizi afite abadefenseri bo muri axe batanu bane harimo Kabange bataratangaza na nubu tuzi ko ariko ari mu nzu harimo harimo uwo bita Omari Nyenge wo munya Senegal Messi propre Messi propre na mitima Isaac ukuri kujya gushira mabanda iyo axe igira ikosa Omari Nyenge na mitima Isaac iruhande rw'iburyo Omorenga Omba uwo nawe bahangalira umwanya kabiri ya mbere mu gihe urumo rwa mureba rwose nuko yahoza mureba no muri national ahubwo amureba muri national ngwara na mufana cyane nashaka abakobwa bare yako kantu mugatwa aratangira na batana abakina gatatu babiri kuko majari wa imbere we afite na kana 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 afite imyitozo oya nyine imyitozo iri furu nk'iyabandi bakurega turebe niba dafite se narisha ina yafite oya turi kuvuga kuri match oya wewe kwa gatano ni okay sawa te tuvuga ya muri iyi muri rusange eh dushira turi match aga sa turi match umunani Kevin gute se kandi hari narisha rishara na kintu umunani Kevin bazamuhenje kuko bataragura rishara kintu umunani amunafite ubushobozi bwo kwicaza rishara rishara kintu umunani nibyo yibwo rishara umunani icumi yihorere turatereka paplay bakunda kumwita rukunda Abdurrahman paplay turatereka paplay ubwo mediane mugara harimo majariwa harimo rishara na paplay mediane yari imeze gutya ubwo numva ngo batatu hanyuma rugangora ko respond nazajyagara kuri kufura kumwe ruvumba yajyaga kwiteruka buri tayari kwa kundi ndabizi yagiye kongeza usamburi iyo witeguye kumuraye Jo tayari nubonagaze imbere akufura muri metero 30 tukabivuga horeje ngo reka turebe ngo akufura gihura ngo arazamutse rukuda tuzaje bitabyarana ndani tapure hunda ni ngani amasego daji ndimo ndi imagina Rayon Sports irimo gutegura match komeye ya match iri kurushushwa gutsinda ugahita ufata umwanya wa mbere
Imagine abarukunda Abdurrahmane Pape bazengurutse uruziga harimo ba Aimable ba Kadime Ndiaye ba Patient ba Richari aho ku mpande hariho ba Haji ba ba Pascal barabana batoya bose bakinyi bose hari ba Serumogo noneho hagati mu ruziga nkuko bigana je vuga muhire Kevin ajya afata speech avuga kuri match komeye hakaba harimo abagabo bane bari kubwira abandi bagenzi babo uko match bagomba kwitegura nuko bagomba kwitwara ndimo kwimagina harimo Haruna Niyonzima muri urwo ruziga hagati harimo Haruna Niyonzima rugangura ari kumwe na muhire Kevin kapiteni ubwo Haruna tumufata nka kanama ngishwa nama kabasaza inteko y'abasaza muze wa barara harimo Haruna yakambije agahanga wa mutso hano mu mutwe ku mpanga wabyutse harimo Kevin harimo Kevin harimo Kamanaro harimo na Omborenga Fitina ababwira ngo iki gikombe tugomba kugitwara kuko nzu uko bigenda kugira ngo utware igikombe nabitwaranye na APR bitandatu uri imagine icyo kintu birakwereka ko Rayon Sports kambe birimo gutegura ikipe irimo intwaro zose zatuma itwara igikombe ariko rugaju Rayon Sports abareye bakeneye ikintu gituma bumva ko habura icyo bita harabora icyo bita missing piece of puzzle finissage igipande umuntu zaje usinya kuri iyo dossier yose Rayon Sports yakora ikosa iteguye neza ariko nindi usinyaho Rayon Sports yakora ikosa ikinjira muri saison idafite rutayizamu ni 9 ubwo mwese mbabumbiye hamwe kuva kuri president abafana ubuyobozi bwa equipe n'abandi bakora muri equipe ni mudashaka rutahizamu ntabwo muzaba mukomeye uyu mwaka mufite ikipe nziza ariko mukeneye umwataka wa wundi uri ku rwego gukora Rayon Sports ya ikorera ibitego 20 cyarankunga mukuru ntacyo mubwira umutera urakoze cyane score utumwagenera score score raga ni ushaka gushyira imbere uyu mwaka ariko uramamaza iki score niba udashobora gufasha ikipe kubona rutahizamu ndasaba ubuyobozi bw'igihugu kujurijwe stade amahoro nziza iracyeye irakiri ku rwego mpuzamahanga nta Rayon ntacyabaye abantu bakunda kuvuga ngo Rayon muyishyira imbere mbisubiyemo nta Rayon mu mupira mu Rwanda ntacyabaye Rayon Sports n'umunyu mu biryo Rayon Sports ikaba isukari mu cyayi muri shampiyona y'u Rwanda nta Rayon je repete iyo ni statement washyira imbere y'urukiko ntayiburana nta Rayon mu mupira ntacyabaye kano kavuga mu giswahili numva karyoha n'umunyu mu biryo akamusukare mu cyayi akira mu giswahili munye mu chakula Rayon Sports ni kama chumvi ama Rayon Sports ni kama sukari hivi ndani ya chai Rayon Sports donc mungufu zose impamvu mwese mbashyize hamwe mu chakola guhera kugufata ubuyobozi bwa Skol niba ari inzego z'igihugu zizabafasha zikaba amafaranga niba ari abafana niba ari perezida nabo bakorana banyarwanda banyarwandakazi bareyo duhaguruke mu ijwi rimwe mu mutuzo no mu mahoro muri discipline Rayon Sports ikeneye amafaranga Rayon Sports kuzuza ekipe ikomeye ntabwo dushaka ko stade izambara ubusa kuko tuza abafana baruta abandi mu gihugu ibyo nta deba ibamo n'uwakubwira ko afite abafana baruta abariyo abivuga bizi neza ko yibeshyera abafana n'abariyo nigira abafana uzabibaze zamaze uzazibaze zagurira zitungwa no kwinjiza abafana bariyo tuve kuri Rayon Sports ruga Ni ninjoro gukoca zaba yahageze kwa gatano ninjoro uyu mutozo uzaza kontra ngo ni ibintu byaganiriweho ni ibihumbi bitandatu by'idolari ngo ashobora kuzazana umutozo umwungirije ngo ashobora kuzaba akomoka muri Tunisia ngo zajya rya icyatanu za miliyoni ebyiri irumva icyatanu cy'idolari mu yandi mazina akomeje kugarukamo nubwo abantu ba
babyirengagiza umwataka ngo ariho arabahenda uwo bashaka ngo niyo mpamvu bongeye kugarura ikintu cya Tchabalala urikumva Tchabalala ngo yongeye kugaruka muri dossier z'abareyo ariko ngo umuntu witwa Cedric Kamisi nawe aracyavugwa ariko abareyo banipashe muremure baravuga bati n'umuntu witwa Karebo bishobora gutungurana urikumva hanyuma ngo umwataka uzaza uvuze ngo nde Karebo Karebo urumva uretse se gutse urumva ranwenza mtam noneho umwataka uzaza wa KCCA nawe ngo bariho nago ubwo nyine no ni ibiganiro Mohamed Shaban bamaze kugira baganira baganira bera bivuga ko Mohamed Shaban ngo ari kubahenda cyane ibihumbi ngo 45 by'amadolari bamugura ngo gahembwa hagati ya 2.5 na 3 y'idolari Mohamed Shaban biragoye biragoye arahenze Mambo Mohamed Shaban bigoye Mohamed Shaban sahubwo ntuza ntiyamwongere KCCA bwo ntago baramwongere aracyambiganiriko na heruse nawo sasoba na Samiri hari inkuru twasomaga y'Ubugande bavuga yuko ngo KCCA ngushaka kumwongera amasezerano y'imyaka 1600 by'amadolari ntago baramwongerera n'umwata kukomeye yatekera Uganda Cranes niwe watsinze igitego bakira na Botswana utipe rwirabura gutse kabisa ewa rwirabura bya sarugonga bya umwata Shaban impamvu ari kubahenda kuko no mu misiri arimo baramushaka kuko na piramide yavuzwe yavuzwe kwerekiza muri piramide urumva agent aravuga ati ari kubabwira ati aya mafaranga aramutse mu modoka ko piramide arimo aravugwamo ariko piramide kuko igifite indi obusiyo imwe ntabwo nayo piramide irafata show avuga ati Rayon Sports watse mudukubise 25 agent aravuga ati kwerako ndi buryo mu 15 basho mu gihe hari yo turi kuvuga igomba kubikomeye hari indi igomba gukomera kugira ngo zijyanirane ariko ako kantu nakonyera kuri Rayon Sports nubwo rutayizamu yaboneka Nuvuga ngo ujanja w'umupira w'amaguru kubayobozi hanze y'ikibuga kuruta abo twabonye mu kibuga ibi no mwaka birabasaba bije nini kuruta iyo nuvuga ngo mwe mwavuze ngo rutayizamu uwo rutayizamu niyo Shaban yaza abakiba kare bagenda gutya kwa ujumura aryamye ku gipande urikumva ukagenda kwa ujumura ngo urikumva twabombye 11 ugashyiramo Shaban muri murera nareka kubwire nuvuga ngo ariko ta reka Haruna nuvuga ngo Haruna arakora icyo cyo kucyatsi ariko hari ibindi nono biri hanze icyatsi icyo cyatsi uri hanze uri kugenda uri fiteri na namenye mugashira kuguru kuko ndera muri tribune ariko hari hatari inyuma mwatanze ujye ubona advance Ariko ni cyo rega Lorenzo bavuga none se abo bahanganye bo bo barabifite nyamukanagira n'uvongo bwaje urabona kurera batangira urabona ukuntu yabanje kuri departement ya media wewe sikoragi ifitemo abantu bagera mu 10 n'uvuga ngo uko yarateguwe na ifite muri departement ya scouting yongeremo ikabisigaye ituma n'abantu bakagenda bakicara urukundo bakicara n'ubukinnyi uri gutegura kujya muri olympique baka asinye n'uvuga ngo nahangaha mu hantu hose mu nguni zose hakurya iburasirazuba muri burengerazuba hantu hose ari match apel ifite ijisho rigena gute no kugera ubategura umupira so ibyo rero bavuga ko the young sport isaba izo mbaraga zizo kugira ngo uze kuzoseremo asante iyo ni murera iyo ni murera urasabiye bije indi yo kurwara kugira ngo tugurire baro basotse urutonde rushya rwa FIFA ranking nawoze nshaka kurwanda ndeba ko dushobora kuba twicumye ku mwanya kubera ko mu kwezi gushize twarakinnye kandi twatsinze umukino nubwo umukino ukomeye twawutsinzwe tugatsinda umukino usa n'uworeheje mu buno ntabwo niteze ko tuzamuka n'ubundi ariko icyiza twagumanye umwanya wacu ijana na 31 ku isi tukerekoza mu ijana pe impamvu nyine tutazamutse cyane bene yaradutsinze dutsinda ari ekipe ikomeye tugiye gutsinda dutsinda ekipe iri hasi ya 80 twatsinze ekipe ijana na 40 Lesotho tsinze ekipe ruta Lesotho rero ni kwa ijana na 49 numva twatsinze ekipe nyine tuvuga ngo bya kuzamura ariko ikintu wamenya gikomeye nuko Argentine irayoboye Argentine irayoboye yoboye kugeza ubu ngubu n'ubundi ubu Faransa buri ku mwanya wa kabiri nibwo bwegereye Argentine cyane hanyuma Espagne yavuye ku mwanya munani
Espanya yari kwa munani. Yari kwa munani? Yego. Geze kwa kanze azamutse rebo. Mhm. Kanze ndebe. Oh UEFA. Spain iri ku mwanya wa gatatu ivuye ku wa gatanu. Ivuye ku wa gatatu. Yavuye ku wa gatanu iza ku mwanya wa gatatu. Yari ya munani ni iyihe so? Nibyo. Kwera gutwara Euro. Hanyuma kwa mwanya wa kane hari ubwongereza kugeza bwageze kuri finali ya Euro Cameroon nabwo bwazamutse umwanya. Belgique yamanutse imyanya itatu yatakaje imyanya itatu ku mwanya wa gatandatu. Ahubwo sinzi impamvu iri no muri eshanu. Nase Belgique. Kandi wa gatandatu. Ni wa gatandatu. Eh ariko atakaje imyanya 15. Urumva deja yari ku mwanya wa gatatu bigirwa ku mwanya wa gatatu bise ku mwanya wa gatandatu hanyuma mu cyes Espanyol tuvuga ngo ni Paises Ceballos cyangwa se Pays de Galles na bakarindwi ku Holandi Paises Ceballos Pays de Galles oya ku Holandi Paises Ceballos niko tubita nyine mu niko tubita mu cyes Espanyol Peiba aba Holandi hanyuma ku mwanya munani hari Portugal nayo yamanutse Ronaldo yatakaje imyanya ibiri aya natwe twaragayitse muri hero hakaza Ubutaliyani bwagumye ku mwanya bwariho umwanya wa 10 so ekipe yo muri Afrika izi imbere cyane Colombia gute yavuze ko ikogorodeje mu 9 Colombia yiza ku mwanya wa 9 iri ku mwanya wa 9 nibyo Colombia yiza ku mwanya wa 9 finale ya Copa America.